Nje kukureba ngo tuganire nyine. N'ubuhoro se? Twaganira nta kibazo. Nje ngo tuganire kuri bya bindi wari wambwiye. Njyewe se? Nese ntabwo ubyibuka ko yarambwiye ngo urankunda cyane. Biriya bimwe nakubwiraga se? Birarenze ko byarangiye ibi. Byaba expired biri. Byarangiye gute kandi nanje kugusubiza? Bimwe wumva ndikubwira ngo yego uri mwiza, ngo uteye nk'akazuba, uteye nk'igisabo, biriya. Ese nabaye mubi? Bon. Gusa nyine njyewe barabonye mwiriyeho ngo nzakubwira ndavuga nyine byarangiye, ubona byararangiye nsigaye. Nta muntu ujya ukina nanjye rero. Urabimbwiye sibyo nanjye ndagukunda rero nanje kugusubiza pe. Genda guhaye cyo kugusubiza cyageze. Abankunda bo ni benshi. Njye ntabwo bindeba. Nakubwiye ko ngukunda. Nta bindi bigambo nkeneye. None turakundana ku gahato. Wabijyaga kubimbwira nabiguhasa. Njye nariganiraga, njye nari nifitiye imikino yanjye. Birakureba. Rero imikino ntabwo bindeba. Urankunda. Njye ntabwo nakunda ku gahato. Urankunda ntunkunda niwe ndi kubaza. Wakubwo uzi ko. Njye ntabwo nakunda. Umva nkubwire. Niwe ndi kubaza. Nta wundi ndabona. Njye ntabwo ngukunda noneho. Urankunda. Ntabwo nakunda. Nose abantu bajya kwikinira bifitiye imikino yabo bari gukina nawe ubigeresereye uwazabonaga ubuteye ko nakubwira. Njye nta nubwo ngukunda noneho. Njyewe wazaga gukina nanjye ndi igipupe cy'iwanyu. Ndi igipupe. Ntabwo ngukunda rero. Njye ndi igipupe. Ugomba kunkunda. Rero sindagukunda. Umva nkubwiye ugomba kunkunda kandi. So uretse no kunkunda. Ziba nkubwiye. Ku neza ku nabi. Aha, ngaho noneho reka twagende. Bagenda ujye. Uremera tuganire njye nawe ku neza ibintu tubicaye. Tugomba kuganira neza dutuje. Nama nkubwiye sinjya kuvuga. Bigenze bite? Ni ibyishimo byari bimwishe. Umuhungu wanjye asigaye yishima gutya se. Nanjye biraje. Uri kumwe n'umukobwa urishima. Nyine jana itaraje kundeba. Ngo nawe mukomeze. Nta kibazo da nta. Ntacyo ntacyo. Uba wese amakuru yibaye iki? Nakubwiye ngo ugomba kunkunda. Ibyo wigize. Ubwo guki? Njye ntabwo nakunda nawe ku gahato. Ntabwo nakunda. Yesu! Ugomba kunkunda nta mikino mfitanye nawe. Nta mikino irimo. Uziko ibintu biri seriye we. Uko mwahaguruka. Haguruka. Haguruke se nyine. Ariko nawe ujya kumubyara wowe uzi ukuntu kubyara bibona bigenze bite? Rero ngo kuza njyewe yaje ubwa mbere kumva. Ni njye waje cyane wewe waje. None ngo byagenze naramubwiye ngo njyewe ngo ndamukunda. Kumva ambwira ngo njyewe ngo ndagukunda ngo gutya na gutya. None ikibazo gihari ni iki? Rero yagarutse none ngo none ngo yabyemeye kandi njyewe namaze kubivamo. Ugira gute? Ngo yabyemeye. Njye nawe ngo ndagukunda. Yabyemeye ko namaze icara hasi. Ko namaze kubivamo. Uretse gato. Ngo arambwe ngo yarambwiye ngo arankunda namwe aterekanye n'imitekerezo nzaza kugusubiza nje kumusubiza arambwira ngo yarabwiye cyane ikintu nakubwira ko ugomba kunkunda ntabwo ushaka gukundana n'uyu mukobwa yabivuyemo ubivamo cyangwa ntabwo ukundana urakundana ugomba kunkunda niko nakubwiye. God have mercy upon us.